Umwami Mutara Rwogera nubwo atari umwami w'intambara ku ngoma ye habaye ibitero byinshi byo kwagura igihugu. Ikiganiro giheruka twagisubikiye ku itsindwa rya Ntamwete n'ingabo ze. Ese Ntamwete byamugendekeye bite? Iki ni igice cya kabiri ari nacyo gisoza. Amateka avuga ko Ntamwete yishwe yasabaga kuyoboka. Ntamwete yabonye ko nta kindi yari gukora ashaka guhungira i Burundi ajyana n'ingabo ze. Bageze mu nzira aribaza ati kubera iki nahungira i Burundi? Nyobotse Rwogera mushyiri ibi byose ntiyankiza. Amaze kubyumvikanaho n'abatware be barahindukira bagera hitwa Vumwe. Aho niho yohereje intumwa kuri Rutebuka wari warasimbuye se ku butware bw'abakemba. Rutebuka yari munyaga Ntamwete amutumaho ati ndashaka icyakiro. Rutebuka nawe abimenyesha ibwami bari Kaganza. Umugabekazi yarabyishimiye ashaka ko Ntamwete azakayoboka umwami, ariko abiru bo bari bafite ibindi bakurikiza. Ntabwo umuntu nk'uwo yari kwakirwa bataraguje. Nuko baraguje indagu ibabwira ko atari uwo kwakirwa ahubwo ari uwo kwicwa. Iyi ndagu itabyemeza ityo, n'ubundi bari gushaka uburyo bwose bamwigiza kure y'igihugu bashaka kwigarurira. Ku iyicwa rya Ntamwete indagu zigena Rutebuka ubwe ko ari we wagombaga kumwica. Bategura ibirori byo gushuka Ntamwete ku buryo Rutebuka yagombaga kujyana n'ingabo zimuherekeje. Batuma kuri Ntamwete ko Rwogera yishimiye kumwakira, ko Rutebuka azaza bagahurira ku nkiko ngo bategure iby'urwo rugendo. Bamubwira aho bagombaga guhurira hari Bukina Misakura hafi ya Nyamigende. Umunsi ugeze Ntamwete asiga barasa kurikirwa ati nimusigare hano ndababwira n'ibitungana muzi. Aherekezwa n'itorero Imanzi ryari rigizwe n'abagabo bo mu kigero. Nuko barahura baricara baraganira. Bigeze hagati Rutebuka arahaguruka mutera icumu biba ikimenyetso abandi nabo bayica bari baherekeje Ntamwete. Barangije batera ibirambi bashaka kurwana n'abarasa. Nabo bababonye bamenya ibyari bimaze kuba, bahunga batarwanye, bahungira kwa Mushongore umutware w'imigongo. Aha igisaka cyari mu nzira yo kwigarurirwa. Abarasa batwarwaga na Kabaka ka Kayagiro. Mushongore yari yarabakiriye neza, ariko bajya inama basanga n'ubundi Mushongore ari we wari bukurikireho. Bagena kuyoboka Rwogera bakamusaba ko basubira mu byabo mu gihunya kitari kigifite intambara. Ntamwete amaze gupfa, igihunya cyahawe Nyamwesa imfura ya Mutara Rwogera. Mu gihe Mirenge yashubijwe Rushenyi, abarasa bohereza abantu 50 muri bo bo kujya kuvuga ko bayobotse. Bakirwa neza, Kabaka ahabwa inka 50, uwo bazanye wese ahabwa inka 5. Kabaka agirwa uwungirije Nyamwesa mu gutwara igihunya. Abanyarwanda bakuye abagore mu Gisaka bategekwa kubaha Kabaka akazabasubiza abagabo babo, usibye abazanywe ari abakobwa. Hari hasigaye imigongo gusa itariteje ikibazo ku Rwanda. Mushongo urabibona kare aza kuyoboka. Bivugwa ko maze kwambuka Ubuganza Rukaryi n'Ubwanacyambwe, ageze ku musozi wa Kigali yabajije ati urwo rugo rwa Rwogera rubahe. Baramusubiza bati ihangane, haracyabura iminsi 3 kugira ngo uhagere. Nawe ati igihugu kingana gutya, iyo tubimenya twari kuyoboka tutarwanye. Azana ibwami n'abahungu be babiri Rugaga na Rwagaju, uwasaga n'umwami cyane. Ibyo bituma umwami amukunda cyane. Muri gahunda yo kwigarurira Igisaka ashyingira Rugaga umukobwa wa Nkusi witwaga Kazuba. Mushongore nawe ashyingira umukobwa we Cyomunyana, amushyingira Nkoronko. Ariko ibyo Abanyarwanda babikoraga kugira ngo barebe ko Mushongore yabahishuriraho ingoma ngabe y'Igisaka rukururiri, ubundi Igisaka kikaba gifashwe bidasubirwaho. Kwambura igihugu ingoma ngabe yacyo byari nko gutwara ibendera ry'igihugu ukaba ugitwaye burundu. Mushongore nawe amaze kubimenya asanga ari we wabatanze igihugu, asaba uruhushya asubira mu Gisaka ariyimika. Ahamagarira Abanyagisaka kurwanya Umunyarwanda. Rwogera bimenye ahamagaza Rugaga na Rwagaju bari basigaye Kaganza, buri wese amuha icumu ryiza, umuheto bihitiyemo n'imyambi 8. Ati Mushongore yagomye, nimusigara hano nkamutsinda azavuga ko yatsindwe kuko mutari muhari. Nimugende mumubwire konje. Abaha babarinda babageza ku nkiko barataha. Igihunya cyari kizi intambara y'Abanyarwanda nticyayoboka Mushongore ku bwigomeke bwe. Mirenge nayo yayoborwaga na Rushenyi wari warayobotse ntiyamukurikira. Igitero cyarebaga Migongo gusa.
inzira ubwoba za nkoronko n'imvejuru za Rugereka wari warazunguye Nyarwa ya Rutesi batera migongo baturuka amajyaruguru naho abashakamba ba Nkusi n'abakwiye barwabika batera baturutse Kibungo abakaba bari bayobowe na Kabaka ka Kayagiro Mushongore ntiyabasha kubahagarika ahungira Bujinja aho yaguye nyuma y'imyaka ibiri migongo ihabwa nkoronko ingoma ngabe rukurura y'Igisaka ntabwo yigeze iboneka mu muco Igisaka cyari cyaratsinzwe hategerejwe ko gifatwa bya nyabyo ingoma yabibonetse ibitekerezo bivuga ibindi bitero byagiye biba ku ngoma ya Rwogera nk'ibyo mu ndorwa n'ubunyabungo ariko icyakigamijwe cyane cyari Igisaka igitero cy'ubunyabungo kwa Makombe cyo cyatewe nuko Nkusi yarahize imvejuru maze umutware wazo Nyarwaye Rutesi amusubiza ko bagenda igitero kikabakiranura itorero ry'intwari ryo mu mvejuru ryari impama zari zigiye kurushanwa n'imbungira mihigo imbungira mihigo ziratsinda nyuma yuko impama zikubiswe inshuro n'abanyabungo bivugwa ko Mutara Rwogera yari umugabo utuje utandukanye cyane na nyina utaravugirwagamo nyina wa Rwogera nyiramavugo nyiramongi bivugwa ko atajyaga hagahenge umutwa witwa Gukizuru wari ushinzwe kwica abo yatanze kuko buri gihe yabaga afite uwo yatanze rimwe umugabe kazi ngo yatanzwe witwa Buhake wari umupfumu w'ibwami wari utuye Kirengo wa mutwa Ukizuru amujyana yitwaje ishoka amujyanye aho yaragiye kumwicira nuko mu nzira ngo bahura na Rwogera avuye mu mihigo maze Rwogera abaza Buhake aturajya hehe werekejwe n'Ukizuru undasubiza umwami aturabibona ibimbayeho ngiye kwicwa reka nkugire inama genda ugabane n'umugabe kazi abantu maze abe abica bamare abaho basigarana amahoro bakize umwami aramusubiza ati ngwino tugende ndagukijije ni wowe uzaba uwa mbere mu bantu banjye ubundi ngo harugwo witwa Nyiramakuza wa Sempabwa yigeze kuza gutura inka Rwogera umugabe kazi nawe ahari maze Nyiramakuza abwira umwami ati umuntu akoze igikorwa cy'ubutwari yakira inka umwami cyangwa umutware wamuhaye ishimwe iyo ari umwami ugikoze azihabwa n'abatware be cyangwa babanye na se nange rero ndi mu babanye na Gahindiro none nguhaye inka kubwo igikorwa cy'ubutwari wakoze umwami Rwogera aramubaza ati inka ni nziza cyane ndayishimye ariko se ni ikihe gikorwa cy'ubutwari nakoze Nyiramakuza aramusubiza ati wabaye mu nda ya Nyiramongi amezi 10 kabone induru n'umujinya bihaba uranguvamo ntibyakwanduje urongera wonka amashereka ye nayo ntiyakwanduza uwo mushiha uzuru w'imico myiza icyo nicyo gikorwa cy'ubutwari wakoze abari aho ngo baraturika baraseka biratinda kuvuga ngo Nyiramavugo Nyiramongi yajya gutera hejuru akabanza akamenya ko Nyiramakuza atari hafi aho Rwogera ngo yajyaga akunda kurambagira igihugu atambaye nk'umwami akajya kure akagera aho agahagarara akabaza abaturage asanze ku nzira uko babona umwami ngo yumve uko bamufata abari bamuzi nabo bakigira nk'aho batamuzi bakamusubiza umugabo umwe wari umuzi ngo wari utuye mu Rukaryi arahagarara ngo amusubize yumva umwami amubaza ati wanyaho mutuye bavuga iki ku mwami undi aramusubiza ati wacu umwami bavuga ko ari umuntu mwiza ariko bamuhimba izina ry'impfana kayo bisobanura ko atita kubimureba by'ingenzi amuha urugero rw'uwitwa Ruzira muhe rwa Remera umugabe kazi yari amaze guhana bikomeye kubera ubucuti bwe n'umwami maze umwami ntiyagira icyo abikoraho ngo akize umuntu we bigaragara ko Mutara Rwogera atagiraga ijambo rikomeye imbere ya nyina kuko hari yimitswe akiri umwana agakora ategekerwa na nyina ntabashe kumwiyaka umugabe kazi yari yaramurekeye izina ry'ubwami gusa maze ububasha nyabwo abwihera nkoronko abari nka utegeka u Rwanda uko gutegekwa na nyina kwa Rwogera byamukoresheje amakosa menshi yaragiye kwishyurwa n'ingoma zikurikira reka noneho turebe itanga ry'umwami Rwogera n'ibibazo ryateje mu bwiru Igisaka gitsindwa Mutara Rwogera yararwaye igituntu ari nacyo yazize twakwibutsa ko abami b'amazina Mutara na Kirima barabami b'inka yagombaga gukora umuhango wo mu bwiru w'inzira y'ishora agatabaza umugogo wa Kirima Rujugira ubundi akarangiriza iminsi ye mu Bwanacyambwe nawe umugogo we ukazajyanwa i Gaseke ariko ibyo byagombaga kuba ari uko umuhungu we wagombaga kumusimbura yabaga ari mukuru bihagije kandi umugabekazi yaratanze
Icya mbere cyo cyari cyaramaze kuba ariko icya kabiri kiragorana cyane. Iyo ndwara ikigaragara umugabe kazi ntiyashatse kubyumva kuko yateganyaga kuramo uko ashoboye. Umwami n'abiru bagena kumuha uburozi buri mu kinyobwa bohereza y'umutware Semuzigura warubona ngo azabumuhe. Ariko umugabe kazi amutegeka kubunywa buramuhitana. Bohereza y'onyarwaye Rutesi akihagera nawe aramubwira ngo abanze anyweho. Umutware amusaba kanya ko kujya kubwira umwami akabyumva. Umwami amutegeka kudasubirayo ariko aranga avuga ko yabyemereye umugabe kazi aragenda aranywa arapfa. Kuva icyo gihe ntihagira umubano wongera kuba hagati y'umwami n'umugabe kazi. Abami bitwa Mutara nibo bari bemerewe kugena amazina y'abami n'imiryango izatanga abagabe kazi. Kubw'ibyo Mutara Rwogera n'abiru bafata ibyemezo bibiri. Icya mbere nuko umugabe kazi yateshutse ku nshingano ze ubwoko bwe butagombaga kongera gutanga abagabe kazi ingoma ndwi zari bukurikireho. Icyemezo cya kabiri kuko ibyo gutabaza umugogo wa Kirima bitari bigishobotse kandi byaragombaga gukorwa na ba Mutara gusa. Yuhi wari kuzakurikiraho ntiyari bukurikirwe na Kirima ahubwo yagombaga gukurikirwa na Mutara kugira ngo azabe ari ubikora. Ngiyi noneho impamvu Mutara wa gatatu Rudahigwa yahawe izina rya Mutara aho guhabwa irya Kirima kwari kugira ngo azashobore gushyingura Kirima Rujugira. Mu gihe umwami yari ashigaje igihe gito Kabego umwami wo kwijwi yohereza amakoro nk'uko byari bisanzwe ibwami baraguje. Indagu ntiyemeza ko bayakira maze Kabego ararakara atangaza ko yigometse nta mubano azongera kugirana n'umwami w'u Rwanda. Ibwami bohereza igitero Indorwa ariko umwami atanga kigeze mu nzira ahitwa Ihunga muri Buyaga bahita bagaruka kitwa Ikihunga. Umwami yari yategetse ko batagomba kuvuga inkuru y'itanga rye kwa nyina ariko umugabe kazi yaranyweshejwe ku ngufu na waratanga ubwiru ntibwemeraga ko akomeza kubaho nyuma y'umuhungu we. Umwami Rwogera yatabarijwe Rutare hejuru ku musozi wa Rambura.